isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Ugize neza kubana natwe kuri uyu munsi wo kuwa kabiri ku itariki esheshatu z'ukwezi kwa munani 2024. Uri kumwe na Prophet Ndahimana Claude nk'uko bisanzwe. Buri munsi tuba dufite isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. By'umwihariko mu cyumwe dutangiye icyumweru tugira isengesho tugenderaho. Ejo rero ibikoresho ntibyabashije kugenda neza, ariko uyu munsi tugiye gusoma ijambo duhawe rya kino cyumweru. Turasoma ijambo dusanga muri Zaburi ya 23 umurongo wa gatatu. Mpawe ijambo rivuga ngo Uwiteka asubije intege mu bugingo bwawe. Haleluya, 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 haleluya. Ijambo ravuga ngo asubize intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku izina rye. Haleluya. Ndasenganye nawe uyu munsi wa none, Uwiteka akora ikintu kidasanzwe mu buzima bwawe. Mpawe mesaje ivuga ngo Uwiteka asubije intege mu bugingo bwawe. Iri ni ijambo Dawidi yanditse yageraga mu gihe akumva acitse intege, agahura n'ibitero bidasanzwe bikamuca intege, ariko Imana ikamuba hafi igasubiza intege mu bugingo bwe. Nk'uko umuhanuzi Yesaya yavuze ngo ariko bategereza Uwiteka ntago bazananirwa, bazirukanka be kunanirwa, bazasubizwa intege mu bugingo. Ndasenganye nawe mu mbaraga zidasanzwe, ndasenganye nawe mu mavuta y'umuriro kugira ngo usubizwe intege, wambikwe imbaraga, wambikwe ubushobozi. Kuriganywa, kunanizwa, gucishwa bugufi birambirwa imbaraga uyu mwanya wa none. Uwiteka asubije intege mu bugingo bwawe, asubije intege muri finanse yawe, asubije intege mu buzima bwawe. Haleluya, shima Imana ko Uwiteka asubije intege mu buzima bwawe. Kandi nimba mpanura nabonye imbaraga zikwambara, mbona zigutwikiriye ari nyinshi. Uwiteka arambwira ngo nimubwire ngo akwambitse imbaraga zidahangarwa, asubije intege mu bugingo bwawe mu izina rikomeye rya Yesu. Amen. Ugire umunsi mwiza wo kwambikwa intege, wo gusubizwa intege, wo kwambikwa imbaraga. Ugiye gutumbagira nk'ikizu. Haleluya. Ngo bazatumbagira nk'ikizu. Haleluya. Imana y'amahoro iguhe umugisha, wowe n'abawe. Ukomeze ugubwe neza kuri uyu munsi wo kuwa kabiri. Subiramo ngo subizwe intege mu bugingo. Si ni umunyantege nke, ni umunyembaraga muri Kristo. Imana ikomere umugisha. Amen.